Reka mbacire umugani mubambuze. Ucururiza za rubanda. Nakubwiye ngo mvira mu mubone warenze, mubone warenze, mubone warenze, nakwica nkaza. Uzaba amafaranga yanjye. Zabase. Ubu ngubu uzaba amafaranga, ntutamu uzabibona. No! Ntabwo abanyitwaraga uko nguko byo kwa sakini, ntabwo ari uko babirya gashaka uzabaze. Ntabwo nje ngomba gushingira muri uriya muryango. Papa, njye Ubyumve narakunze, neza. ibyo wakora byose njye narakunze, Ntabwo ibyo njye kuko nabyemera. yarankunze. Mwamwe jewe nitwa Sakindi, umukire wo ku cyaro, mwe kuja muramenyera mwese jewe. Nsi ngukunze izaryi nkaryama nkitura hasi, umbabariye rero, ni urukundo ndi kugusaba gusa, n'impeta ngiye nayizanye. N'imyaka ufite, njye n'abana na muzehe sinabana nawe. Angahe? Ni 100. Reba mi nziza wakenewe igiye kujya kuri twaba, reba mi nziza, shiramo urwo rwarapfuye, itangiye kuzita hasi. Uru natuguranire. Tuguranire mama. Ati. Ngaho shiramo, shiramo, shiramo nyine. No, turahera hasi, shiramo, shiramo. N'ubunyobwa bwa 200. Ubunyebwa burekere umwana wanjye, narwaye inzoka, ntabwo narwaye inzoka, ntabwo. Sinateka ibiryo na bitagira Baguha ubunyobwa. ibitunguru. Sinateka ibiryo bitagira. Shiramo ibitunguru, muhe ibitunguru, waribyaye, muhe ibitunguru, shiramo, mushyiremo ibitunguru, uzantegeka, urumva wantegeka sha. Igitunguru ni 100. Ntacyo. Duhe 2. Ntacyo, muhereze. Ga amakara, ibirere byashize, ibirere. Ariko nzamuye ko batagiye gusenya ngaho. Ikiro ni 400. Baduhe iki? Gereranya, arateka, aradashyirira, shyiramo, shyiramo, umbwire amafaranga kandi wakurenze 200, ibintu byose twahashye. Nuko ndakwishyura ngahe? Ngurira n'umugati. Umugati z'uri umwana. Sindavana nta mugati ngurira. Ngurira umugati. Ufitemo imigati ra? Zirahari. Mbo zana umugati, muhe umugati. Za 200. Muhereze, azajya urarya imigati. Yesu. Imigati Ntabwo kandi nkora y'abana. akazi. Yesu ntabwo nkora akazi. Ntacyo. Hari ikindi? Aryoshye. Hari ikindi? Ndakwishyura ngahe? Ko bibaye akangarira 600, ndanywikira imayi, ndanywikiye, ndanywikiye, ngaho. Oh, simbuka, simbuka usanga wahishije, sibyo? Ugiye kureba uko ndaba ndifata neza, maze ubikore neza nuko mwana wa. Rugamba, munywanyi wanjye, komera cyane. Nimuramba, nimuramba, mumeze mutese? Turaho, iminsi myinshi. Turaho. Aya mayira. Aya mayira buranazindutse kare. Ikibazo kuri iyi minsi mfite gikomeye kiri gutuma narasinziye. Reka. Ubwo rero nazindutse kare, banywanyi banje sinzi kujya kubasura, kubagisha inama Yego disi, munywanyi. bw'ikibazo mfite gikomeye cyane. Ariko rero bangira inama y'abagabo, tugishakiye umuti cya kibazo gikomeye. Kimeze giti ikibazo cyawe? Dore ikibazo cyanjye giteye gutya rero. Uzi wa mukuru wanje, ndore iyo bizi ko yitabye Imana sika. Ndabizi sha, kagahungu. Kagahungu. Karacyahari? Karacya nanjye ntarenga aherutse. Reka da. Ariko muri iyi minsi ngiye kuba nibere mu rugo, mbona ngo warahingutse ayo kudusura, ntabwo mbaje kureba ya mitungo. Ntitwe tuzi ko kapfuye ra. Akaza, karacyahumeka. Aracyahumeka. Aracyahumeka, ubwo yabaye umusore. Ishyano ryakugwira. Yabaye umusore. Byari bikomeye ariko ubu ngubu agatima kasubiye mu gitereko. Ubu bigenze ute? Kubigenza rero, banywanyi banje bangira inama, banangira ngajyajya. Umuganga? Ampaye umuti. Umuti? Umuti. Arabatara kwikorera. Ntawo twawukoresha. None nari ngiye gufata agacupa hano hepfo, twamanukana tukabiganira. Ahubwo kugira ngo njyase icyo cyerekezo ndi kuganamo, Dore nanjye kugira ngo ndebe ko nabasha kubona nanjye agatotsi. Mfitemo abiri. Ah, nuko. Zino te nazo, mana yanjye, we ko ndi kubona byashukuye si mana yanjye. Ayayayayaya, hano ibintu nabyo babatayemo babana. Mana, yewe uyu mugore nawe atinze ku bitaro, sinzi, mbega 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 mbega. Arinda, ariko ubundi we yaheze hehe? Nta mukobwa nawe igenda rye naryo rirananiye aka kanya, wasanga agiye kure wa musore wiwe da. Yewe yewe yewe. Umva mana yanjye, natsinze, papa natamemba. Ndi kubona Umva na zashukuye. mama ndamubwira amembe. Zashukuye ari Wihute nyinshi. papa. Ari ne mwana wanjye. Komera cyane. Umeze sha? Komera. Amakuru, amakuru? Amakuru ni meza. Uvuyeyo? Yego. Ariko ntabwo utinze sha. Umva Usigaye wihuta, sinzi impamvu. Yego. Nawe usanze ndimo nivugisha kubera zino ndabo ndi kubona udaheruka kuzigira. Ntabwo uheruka Papa arabona ko kuzikorera. yahe umwanya. Kubera iki? Umwanya uba wabuze. Aka kanya usubiye ko mama wawe ari ku bitaro kwa wa mudamu Iyo ndabizi uherutse ari ku kubyara. bitaro, ariko umwanya uba wabuze. None se ku buryo indabo zihaba guca rimwe? Ahubwo papa, reka muzanire batwicare mubwire Zana. inkuru Zana. nziza. Zana, nta kibazo, twumva iyo nkuru yawe. Ubu aka kanya wibagiwe neza ko umukobwa ari nyampinga mu rugo, ku buryo indabo zamera gutya uri aho ngaho. Kandi Aline utangiye kujya urancanga aho mariye kubona iriya muhungu w'inshuti yawe, nawe banza ariwe uri kugutesha imigozi atuma. Papa, akicara rero nkubarire inkuru. Cyo ntacyo mbwira, yewe yewe yewe. Papa rero. Habaye iki? Natsinze. Wagize ute? Papa, uziko natsinze. Sha, Papa, umva. natsinze, nagize Aline. amahirwe. Papa, mugomba Umva, kumpemba. papa Aline nari ibyaye. Umva, mugomba kumpemba. Ikizamini Natsinze. cyane turagitikuye. Umva, nagitsinze Wagize amanota rwose. angahe? Nyine ayo twafatiyeho, nagize amanota meza pe. Numvise ngo muri section yanyu ni ugufatira hejuru ya za 80, wagitikuye. Umva, Kanya uraza nagitikuye. kunyereka neza, ndajya Nagize amanota Umva, meza, papa. ndajya kuri interineti ndeba amanota yawe sha. Yego rwose. Niba wagize aggregate nziza sha, umva, ndaje nguhembe. Umva, nagize amanota meza, ugomba gushaka ibihembo. Korera Aline, kuvuga ni ugutaruka. Ndakumva. Ejo bundi buriya ibikorwa byarankutse, wageze hano mu rugufi wambaye impeta, ufite kado, wambaye ikanzu ntakuguriye, uzi ko byanteye ubwoba? Papa, nyine umuntu w'umubyeyi ntabwo yareka kugira ubwoba ngo abazane umwana wa hano yakuye None si ibi. byo byagenze gute? Ubundi biriya bintu wari ubikuye he? Nyine ziriya myenda nizo umuhungu yari yangu, ni umuhungu wari wanguriye ikanzu, ari kunterera n'ivi. Bari kugira gute? Yanereye Ari n'ivi. gutera? Papa, yanereye ivi nyine. Gutera ivi ni ibiki, mwana wanjye? Ansaba urukundo, ansaba ko namubera n'umugore. Papa, nabona narakosheje. Iyo nkuru nje nareba nkamanza nayibwira mama wawe, ariko se kanze ndamuhamagara mu kanya. None se papa, Ngo bafashe ngo batera ivi? None se papa, ko nkuba ari inkuru ko natsinze, Oya. wishimye ukaba uhindutse? Njyewe umva nkubwira Aline, mwana wanjye. Ndakumva. Watsinze, ndabishimye neza kandi niteguye kuguhemba. Uzi ko ejo bundi nafashe telefone yawe nkayimena, nari nzi neza ko wayiguriwe n'abasore kugira ngo muje murakorana ibibi. Nizere ko atari byo byatumye baguterera n'ivi. Oya, ntabwo ari byo Harya pe. ariko ari ko nzi neza ko umukobwa yambara impeta ari uko yamaze kubona uwo bazabana. Aline mwana wanjye, byaba ariko byagenze? Nyine yansabye ko namubera umufasha. Yagusabye? Ko namubera umufasha. Aka kanya urangije kwiga ushatse abagabo? Ese papa, nimba ngize ayo mahirwe nkaba mbonye umugabo, mwiteshe? Oya, ntabwo wamwitesha, ariko kandi wibuke ko Aline wari ukiri mutoya kandi ubwo uvuye ku ishuri, nta no kumanza waruhuka urebe ngo papa Aline nanjye namanza nagira nashakisha ubuzima ngo ndebe ko nawe nakubona n'amafaranga yo kuja muri university. Aya, nzakurira aka papa, kanya- ntugire aka ikibazo. kanya. Nzakurirayo. Hanyuma se mukobwa wawe? Ndakumva. Ndeba hano ariko ubundi. Ndakumva. Uri kunyitegereza? Ndi kukureba. Uri kunyitegereza? Ngwitegereza. Araba atari umuhungu wo mu bantu tutari kuvuga rumwe muri iyi minsi. Uzi neza ko ejo bundi hari umugabo wangiriye nabi ahantu mu kigo. Uwo muhungu ubundi ni uwaheye? Uwo Papa we ngo ni umwarimu yigisha haruguru ku babikira. Ku babikira? Ni umuhungu wawe uriya mudamu Kankindi mushiki wa Sakindi? Yego papa niwe. Mbega rimwe ngo urabura ubwenge. Ni uwo nguwo. Ubwo sigara kumva ko atarakoze amakosa. Aya makosa Ako papa. gacoco. Aka kanya ejo bundi mvuye kwa Sakindi akanyirukaho n'imikoro. Aka kanya uyobewe neza ko Sakindi ejo bundi namujyaniye umuceri akampuguza amafaranga ya 20,000. Yego none se papa njye nibwo umusore yarankunze nanjye nkamukunda uragira ngo none tubivemo ngo nuko mwashikanye ibyo. Njyewe ari n'umukobwa wanjye nkubwiza ukuri. Narakubyaye kandi ngufite uri ikinege. Ntabwo nje ngomba gushingira muri uriya muryango. Papa njye narakunze ibyo wakora byose ngira. Ntabwo ibyo nje nabyemera. Kuko natwe kanjira hamagara mama. Ubuse mama wawe ukubona we yabishigikiye. Ibyo mwakora byose by'imiryango ntabwo twe tubyitayeho. Umva nkubwire rero tuzakundana kandi tuzanashaka. Ari intero nkubwiza. Aka kanya utangiye kunsuzugura ushaje kunshinga hito. Papa nakubahaga ariko ibyo byo rwose byo kuva mu rukundo ntabwo nabikwemerera rwose. Ndi umuhungu naramukunze. Nibyo byawe sha. Maze igihe ndi kwihatata hariya n'ubundi. Niba ndi byaramubabarira ntabwo byashoboka. Umva nkubwire rero. Njyewe ndagiye. Njyewe ndagiye. Umva nkubwire. Turaza kubisubiramo. Niba usigaye uri umugore muri uru rugo. Gusa kandi usimbuye nyoko. Usimbuye nyoko. Ntabwo byashoboka sha. Umva, kanjye hano mu gikari, njye umva tuzabona. Njye naramukunze. Ushaka wisubiraho n'utangira kunsuzugura aka kanya. Urukumva neza? Muri uriya muryango njye ntabwo nashingiramo umukobwa wanjye. Urukumva? Abasore si barabuze. Ugenda ushaka undi musore cyangwa umvira mu rugo. Ushaka undi musore cyangwa umvira mu rugo. Umvira mu rugo. Ariko si ubu ngubu ko papa nutse kandi narakunze umuhungu ubu ndabigenza ute kuko mana yanjye. Ubuse mbivemo cyangwa nkomeze mukunde. Nese uwo Elvis we ndamuhamagaza iki kokora? Ko ndi kumva mukumbuye. Mana yanjye ababyeyi b'iki gihe mana yanjye nabo sinzi ibyabo none se ubu ndabigenza ute? Hanyuma si mwari muri gupfa iki ko naherukaga mubanaga neza. Reka twicare kugira ngo wageraho kukuvuna mwari mu ariko ubwo uri koroherwa ni byiza Imana ishimwe. Mbese ndagira ngo mbarire mwari murwanye muri gupfa iki byagenze bite? Nze manze ndebe uyu muntu abanza twakire. Niko mwana. Hari ikira. Zana kakanu nkundagazana gira tebuka. Ariko nawe yaturangara mu ye. Yaturanga igihe twagera hanze. Dore rero umwanya wanjye. Dore ngaho ningende mpamagare muramu wanjye. Yego yego. Izi tugire susumamo. Nagashari. Karashari. Aho ngaho ndabizi. Akabasaza bakunda. Nakabasaza. Dore ngaho nimpamagare muramu wanjye. Yego. Uzi afite mu. Intwara tujye kwa mushiki wanjye. Yego. Nari ngiye kumubwira iki uzi ko maranye ikibazo cy'umugore wanjye. Ndabizi ko umugore yitabye Imana. Nari ngiye kugisha inama mushiki wanjye ko ngiye kuzana undi mugore. Yego. Ngaho umugabo nabyivangemo. Abyivangemo. Reka ngo ntabwo bishoboka. Umuntu ntabwo si ukwiye kugira umugore nta mugore afite. Ndabizi sinyumvira ngaho icyo ni ikibazo rwose. Icyo si ikibazo. No mazi abanira aho nawe ibyo bintu bagahora. Muri iyi minsi. Mpereza nte kanumve. Ngaho nabyivangemo. Nama nyewe. Mbese n'umuvugizi. Ntabwo se akajanye n'igihe. Dore icyaka. Ukukivuna. Cyari kigwagase. Ngaho rero ati ntabwo ushobora kuzana umugore mu mitungo ya mushiki wanjye nubwo yapfuye. Ngo byanga byakunda ngo ngaho ninkomeze ngo mbe njyenyine. Oya ibyo ngibyo ntabwo bikwiye. None we kuki ataba wenyine akumva ko abandi bantu rero barikunda bakunda abantu barikunda ubwo si ukwikunda kutanaba. Ngo nonaza undi mugore. Dore rero umwanya wanjye. Mubwize ukuri nta kibazo tugiye guhana n'icyaha. Reka da. Ahubwo rero nawe ndakuranyura mugabo ugenda guha umuti. Harya none weho umuti se warakoze mu babiri. Umuti warakoze. Ubu ngubu uwo mwana ntakigera mu rugo bitabyitse. Reka ni ukwirara akatuka kandi musanzwe. Wa muganga kwese ubu ngubu. Hariya hirya mu gacyamo hariya hirya iwacu ndakurangira. Iwawe ndirya numva bitajyajya. Ijya no yaramamaye yabaye icyamamare. Akoraho rigaka. Ni nko guhumbya aho tuvugira aha. Nura muramu wanjye nawe ubwe nashaka kumugira akaraga, ndamukindura. Wawumuha. Ndamukindura. Oya, nta rugukindura, nawe akaba nk'abandi, akakumvira, igitekerezo akacyumva, akagira agaciro. Umunywanyi wanjye rero, uzi yuko abagore ba kabiri akenshi bakunze kunanirana. Ndagenda mpereza umuti. Byose arabishoboye. Ndagenda mpereza umuti, kandi nura mugore wanjye wapfuye yishwe n'abakuru. Ndagenda mpereza umuti wo guturisha umugore wa kabiri. Byose arabishoboye. N'abo bana kandi be kuntera umudugararo, be kuntera amahane mu rugo rwanjye. Rwose ibyo ngibyo arabishoboye. Niko kazi ke. Sama, uri inshuti nziza. Niko kazi. Arabagabo ntibapfa abana cyane. Si byose, nta nama y'umuntu umwe, nta nama y'umuntu umwe. Urabona umuntu hanama baticaranye. Ese ntibese? Ahubwo mbona igitondo napfurutse, wagira ngo napfurukiye ubusa. Oya, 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 oya. Abagabo n'abantu bakoze umuti barantabaye, nawe baragutabara, nawe tuzatabara n'abandi. Si byose. Iyi nkuru igomba uriya muganga, abafite ibibazo ni benshi, ni benshi, kandi nawe yiteguye kubakira. Tunywe mwanyonye, tunywe, amafaranga arahari, nagurishije ibitoki. Oya, tugomba. Nagurishije ibitoki, tunywe, nukuri kw'Imana. Sindi kuba yatangiye no kongera ngo. Oya, humura cyane, kudagahera. Humura, humura, buragira. Kanze gato, manze mpamagare nyir'igikosa gifate. Mpamagare sasa. Yemwe, nuko mwakoze, ariko ndikumva ameze nabi. Aho se turagerayo? Ndikumva ameze nabi. Ewa, ni bugufiya. Kanze mpamagare umumotari agufashe. Bayo utwara umuntu ushaka. Umuhanda, inzira ari kubona, ndi kureba ibicezi cezi. Ihangane. Uyu mugabo mugezeyo. Ageze na Mugezeyo. Ni mu rugo hari haruguru, hari haruguru, ndakurangira, ni hari haruguru. Mugezeyo. 5000. Ntacyo, ibintu biri mu bintu biri. Yunga gihaga nayo ko ndi kubona hasi kandi. Agiyeyo. Agiyeyo. Aho se? Uyu mugabo agiyeyo. Egera. Mujyane. Kubona yahaze gusa kumwandika kasi kuko. Umutware neza sha. Ndamujyana. Umujyane neza agereyo. Mujyane. Turagenda nta. Mu mwanya gwanjye ugereyo neza. Bazaba bantu badusurize. Ndababwira bati. Ariko cyane. Aguhe. Azongera kuza kudusura mu mwanya. Mwambamwe, jewe nitwa Sakindi, umukire wo ku cyaro, mwe kuja muramenyera mwese. Reka ntegereze Sakindi izaba ibyara ikindi, amatsiko yanjye azashira.